ibariki wakoze we na cyusa kuko numva uvuga ngo itike nkaho amafaranga ari uko yatoragura ngo uhitike se ufite ikihe kibazo umva nge mama reka nkubwire sibyo ngewe naje ahangaha nzi ngo nje mu kazi sibyo none naraje nsanga kandi da nta kindi kintu akora uretse uburayi ngewe ntabwo nabasha kumunda mbabarira ibyo kubera amakuru atagenda abari kumfasha gukemura ibi bibazo aba yaragiriye inama Liza ubakaga nkuko bakaramuteye inda koko ndamutekeye bofre byo kurya biryoshye bofre wande wawe wazindutse koko ibintu byose babishyize ku murongo akoserebe wabaye bigenze bite kamubwira cyangwa unyerekere Liza nta kindi byabaye cyangwa ibyabaye byarabaye nta kindi kintu ufite cyo kubikoraho ahubwo nyine ikintu gisigaye no kureba uko twabwira maybe papa wawe cyangwa tukabana nabyo no manzi sinumva impamvu nyine twabwira papa ahubwo twashaka ikintu cyo gukora twashaka icyo
cyangwa ngo utekereze cyose ntaho hari. Ni ibintu bigoye kandi ndabyumva, ni ibintu biremereye, ariko ntugire ikindi kintu utekereza. Sibyo? Biragoye. Biragoye ariko tuzabana nabyo. ibyo nakoreye Liza birandya cyane, singisinzira, nubwo byose mbishyira ku mutwe wa Elina, ariko nanjye nabigizemo uruhare. Nashoboraga kwanga guhemukira inzirakarengane. Gusaba Liza imbabazi. Ndabizi ntabwo byoroshye, ariko ngomba kubikora. Ngomba gusaba Liza imbabazi. Nuriya mugore baraje bambone ngo ni Liza.
ese kumona atari video kari video wari wanyandikiye ambwira ko nshaka yewe nitwa Lidia video ndimo na Jude yose Jude wari hehe siwe bebe njyewe uko wajya muri telefone ya mwene mama Jude yarapfuye Jude yarapfuye kubera Simon n'ishyano ry'umugore witwa ngo Liza Liza n'undi mugore wa boss atari yatwawe n'undi ndabizi umva rero ikigiye kumurera tega amatwi neza unyumve
mana utembereza imyuka mibi ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Oh Yesu Kristo, ndatokesha imyuka mibi ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Ndatokesha kurota nabi, ndatokesha ikintu gisa nacyo, ndatokesha imigambi y'umwana isebye mu izina rya Yesu. Ndaguhamagaye mu buzima bwanjye, uzumbera umurinzi, undinde ikibi n'igisa nacyo mu izina rya Yesu. Ushwanyaguza imyuka mibi, ushwanyaguza abadayimoni mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu.